Inama ku buryo bwo kwitegura cyangwa kwihagararaho mu gihe cya inflation. Igihe umaze gusobanukirwa amahame ngengabukungu yerekeye inflation, uzaba ufite ubushobozi bwo kwihagararaho mu gihe cya inflation no guhangana n'ingaruka zayo. Gutumbagira ku biciro bisobanuye ko byinshi mu by'ibanze ukenera bizarushaho guhenda. Na hariya amazu yongere kuyagenewe guhaha cya gicuruzwa cya serivisi ikenera gutabura gukenera mu buzima bwa buri munsi. Kuko muri ibi bihe abenshi bagana ibigo byo kubitsa cyangwa kuguriza basaba inguzanyo, bityo amafaranga yakarushaho kukugirira akamaro. Kuri iyi ngingo, bamwe mu Banyarwanda banahitamo kwizigamira mu matungo, harimo amagufi cyangwa se amaremare, ubutaka, ubuhinzi bw'ibihingwa biramba, harimo ikawa, ishyamba, urutoki, ibiti by'imbuto n'ibindi, ndetse n'inyubako, harimo inzu z'ubucuruzi, amazu akodeshwa n'izindi. Mbese buri wese mu bushobozi bwe. Ese indi ngingo yerekeye kwitegura mu gihe cya inflation wibazaho cyangwa wifuza kumenya, tubwire muri comment. Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri.